Hamwe na Ntwari Fiacre rero, muzamu w'ikipe y'igihugu Amavubi. Kano kanya Fiacre, ngira ngo nyuma ya match ya mbere aho u Rwanda rwanganyije na Botswana, nyuma y'uriya mukino mu by'ukuri wari uwa gishuti nk'ibisanzwe, ariko n'iki mwawubonyeho situwe nk'umuzamu, n'iki uriya mukino wabasigiye? Murakoze. Yari match yacu ya mbere nyuma y'igihe navuga cyameze nk'atanu tutongera guhura, so urumva ko yari match twagombaga gutsinda, ariko ntago byabashije kudukundira nk'uko twabyifuzaga, birangira match ari 0-0. Ariko nizera ko yari match yadufashije ikanatugaruramo confidence nk'abakinnyi ba équipe nationale. So nizera ko izindi match ziri imbere, iyi match yaduteguye neza, nizera ko izindi match ziri imbere hari byinshi byiza twakora, ndabyizeye kabisa. Muramukinira imbere y'abafana ba Madagascar buzuye kuri stade yabo n'ikipe yabo y'igihugu inaheruka kuba yitwara neza no ku ruhando nyafurika. Murabona uwo mukino byibuze bitewe n'ibyo mwakuye mu mukino wa mbere hari iki kigomba guhinduka? Ya, icyo numva kuri match ya Madagascar ni match zatubera nziza ko tuzaba turi gukina n'ikipe yo mu rugo, abafana bahari, so ni match zaba ari nziza. Kandi nizera ko match ya mbere ya Botswana yadufashije, so numva ko ikibura ari ukuba twatsinda ibitego, kandi nizera neza ko ejo ku mukino w'ejo ibitego bigomba kuboneka uko byagenda kose. Kuri département y'izamu, ngira ngo uri umwe mu bazamu bari senior ubu ngubu, uri kumwe na mugenzi wawe ndetse uhamagaye ku nshuro ya mbere Gad, ndetse n'umusore Maxime. Mu myitozo urababona gute bagenzi bawe? Ya, icyo mbona, izamu rihagaze neza. Ya, ba Maxime na Gadi ni abazamu beza. Ya, nabo bamaze kugira experience ko iyi mva ni inshuro ya kabiri turi kumwe, so urumva ko ari abazamu beza. Anytime umwe wajyamo wese, ikipe yawe ifite confidence ko bagifite security. Ubu muri make nka Maxime ahawe chance zo gukina akanitwara neza, ntabwo byagutera? Oya, ntabwo babyanira, ahubwo byanshimisha kubona ko na mugenzi wanjye ari kwitwara neza, so bikaduha na sécurité. Anytime simbyifuza nshobora kuvunika cyangwa nkabona red card, so ku buryo nawe yajyamo, so abafana cyangwa aba coach cyangwa abakinnyi ntibahangayike, bakumva ko nabo bagifite sécurité.